ndi umusizi wo kwa Musinga udasiganwa mu misango agasiganwa asanga iryo sango nubwo asanzwe asengwa mu misango sinsanzwe. Imana y'u Rwanda amazina yanjye ni Raji nuko nivuga guma kandi si no kwivuga gusa niko nsanzwe cyane. Urasiga bagasigara basiganuza se bagasiga aya baransiganuza ngiye nta gitekerezo nakubwira aho ngaho kigendanye nabo dukundana. Iryo ni ibanga ry'akazi gushaka no kubambaza amazina nakumvisha. Ndeka nihutisha ikibazo mfite. Yego. Ubu ufite umukunzi? None nta nubwo yabura kwanza. Ubwo ugira ngo kubabona biba byoroshye ahubwo akazi ko kumunshakira amubona. Uyu mukobwa se urabona banze murebe neza. Urabona ukurikije imitomo mufite. Yego. Ukurikije nuko umureba hari ukuntu ureba umuntu ukavuga ati uyu nguyu mutomoye byavamo. Buriya izina sibyo ryubaka urugo, umutima nubaka urugo, ahubwo umutima umeze ute. Hari icyo twita ibisigo, ibisingizo, imivugo, ikindi ni ikira, wenda ibyo ngibyo bigiye bitandukanye gute urabizi wagenda uduha details kuri buri kantu. Ndabica mu ncamake. Yego. Buriya ibisigo nibyo bahimbiraga abami. Yego. Noneho ariko nyine urumva byose biri mu ngeri z'ubuvanganzo. Imivugo nayo yari ibihangano nyabusizi bikaba byandikwaga mu buryo bw'imikarago bikaba bifite n'injyana. Imivugo. Yego. Ndetse n'ikeshamvugo. Ni ibintu byinshi ubwo wazabikenera nazabimubwira aciye mu gikari. Yego. Hanyuma ibisingizo nabyo ni muri ubwo buryo biteyemo uretse ko byo umuntu abikoresha ari gusingiza umuntu cyangwa ikindi kintu uri gutaka cyangwa umuntu. Jado Artist Official ku isonga. Ndabasuhuje inshuti bakunzi ba Jao TV show. Nk'ibisanzwe ngewe ubasuhuza ni Jado Artist Official. Abameze neza mushimira Imana, abatameze neza kandi ndabihanganisha. Nkuko nsanzwe mbibabwira ubuzima ntabwo ari umurongo ugororotse. Ubuzima ni umurongo uvunaguye, amanuka azamuka atambika, ahubwo ikiruta byose ni ukumenya uko witwara muri buri situation wisanzemo. Aha rero nkuko mubizi dusanzwe tubaha show, tubagezaho ibiganiro bivuga ku buzima busanzwe, bivuga ku rukundo se. Uyu munsi nabazaniye undi muntu nabakaraze akarawundi gashyashya muteye musanzwe mumenyereye kuri izi ndorerwamo za Jao TV. Uyu muhungu rero araje atangira bibwira ariko ewana ngenda mubakumbuje ndamubakundishije. Ni umuntu utangaje cyane turi inyuma ya kamera ariko reka abanza bibwire. Nkuko bisanzwe ndi umusizi wo kwa Musinga udasiganwa mu misango agasiganwa asanga iryo sango nubwo asanzwe asengwa mu misango sinsanzwe. Imana y'u Rwanda amazina yanjye ni Raji. Wow. Jewe rero nuko uyise ubapfundurira agaseke narimbahishiye. Ubundi babyita guseruka gitore. Ni gutya intore tugenda nuko wivuga. Nuko nivuga guma kandi si no kwivuga gusa niko nsanzwe cyane. Urasiga bagasigara basiganuza se bagasiga aya baransiganuza ngiye. Baragusiganuza kuko nta wundi wabasha kumenya nk'ibyo natekereje. Yego. Urarenze? Ntago ari cyane. Turi inyuma ya kamera rero hari ukuntu uhungikanyije ayo magambo yanyu nkuko nguko. Numvise ari ibintu biryoshye cyane, ari nayo mpamvu nahise mfata umwanzuro wo kuvuga nti ibi bintu numviye ahangaha ntabwo nabyihererana, ahubwo reka tubijyane kuri Jao TV show n'abandi bakurikira Jao TV nabo babashe kumva kuri ubwo buryohe bw'ikinyarwanda. Urumva ukeneye ikinyarwanda none? Ikinyarwanda cyo kirakenewe cyane, ahubwo ubwo mise ngira ikibazo cy'amatsiko. Abantu b'abasizi
cyangwa se nyine bafite ukuntu bavuga amagambo yumvikanyije nk'uko nguko bakunze gukurura igitsina gore cyane. Sinzi niba ibintu mvuze byumvikana. Bakunze gukurura igitsina gore cyane. Ese ubu ngubu nk'abakobwa ubona bifuza ko mwagirana urukundo, mwaba mu rukundo, ubu bagira umubare, bagira ingano? Urebye icyo kibazo kiranoroshye cyane, kuko sinzi ni hafi ya nabo, kuko uzi kugira ngo ubona batari attracted n'ibyo ukora. Kuba baba attracted ntabwo mbizi, n'abana bikunda, gusa ababikunda barahari, ariko sinzi umukobwa niwe wamubwira kugukunda nk'umunsi, cyane ko abatekereza ko abasize dufite abantu benshi tutadukundana nabo. Yego bitewe n'ibyo ushobora kuvuga, ariko nta gitekerezo nakubwira aho ngaho kigendanye n'abo dukundana. Iryo ni ibanga ry'akazi, gushaka no kubambaza amazina nakumvisha. Oya, wenda ibyo byo ntabwo turi buvuge ngo ba Wera cyangwa ba Cynthia n'abandi, ahubwo ubu ufite umukunzi. Kubera ko nta n'undi nako hari, ntawe nderekana, ahubwo wenda reka ndeka no kwirwana nakugora. Reka nanakubwire ko nta n'uwo mfite. Ubwo wowe ugira ngo kubabona biba byoroshye, ahubwo akazi ko kumunshakira wamubona umukunzi. Mbere y'uko wenda navuga yego cyangwa oya, ongera ukubitaho agasigo gatoya, ntabwo ndi bukubwire ngo vuga iki ngiki, akari hafi cyane hita udusogongeza aho twumva, noneho ndahita nkubwira igisubizo mfite, niba namubona cyangwa niba ntamubona. Ushaka agasigo? Yego. Ntabwo nasiga ntari kure wundi buze kuza kuvugaho. Banza umuzane mubwire ubone kubyumva. Muri make haramutse hari inkumi, nibwo igisigo cyawe cyaba gifite umurongo. Uragira ngo wowe umushaka umunzanire, numara kumuzana ibindi turabijyamo. Hari ikindi? Yego. Reka nze mbanze ntegure ahantu ari bwicare, ubundi umuzanire uwo ntekereza, urebe niba byavamo, ubundi tumanuke fresh. Aho upfa kutagira ishyari gusa, nawe ubundi umuzane urebe nkwemeze. Njye namukwemereye, nta shyari nagira. Reka nze mbanze ntegura aho ari bwicare. Ari hategura umuzane. Aha, witwa Lavi. Ni Lavi. Nkuko bisanzwe bimenyereye. Kumeze neza? Neza. Uyu mukobwa se urabona? Banze murebe neza. Urabona ukurikije imitomo ufite? Yego. Ukurikije nuko umureba, hari ukuntu ureba umuntu ukavuga uti uyu nguyu mutomoye byavamo cyangwa se ntibyavamo. Urabona bimeze bite? Utari ku rwego rwangera ku buryo wari ku rwego rwanjye ku buryo nakizera. Ushobora kuba umurenzeho cyangwa wakurenzeho, urabyumva ute? Urabibona ute kwanza? Physical appearance ye urayibona? Uko aseka nuko? Ndabona atananyemera sinagusa. Wowe kwitakariza icyizere. Wowe gerageza. Nagiye kugira ubwoba. Mubwire. Apu. Mubwire mu buryo bw'iwacu. Mubwire uko nkwiyumvamo. Nawe araza kumbwira ariko turi inyuma ya kamera. Yego. Yakubwiye uko yitwa? Banza umubaze nuko yitwa. Buriya izina sibyo ryubaka urugo, umutima nubaka urugo. Ahubwo umutima wawe umeze ute? Urebeye inyuma, ibyo byose bigaragara inyuma biri imbere. Ndumva ubundi amarangamutima agaragara inyuma ni nayo ari imbere. Ubwo iyo wabonye inyuma ashobora kuba ari nayo ari imbere. Lavi, tumanukire ku gisigo cyawe noneho twumve. Mubwire. Wambwiye uti buriya rero habaye hari umuntu igisigo cyanjye cyarushaho kuryoha. Yego. Ngaho ibyo nasabwaga nabikoze.
mukobwa igihumbi de naragukunze nawe uramutse nkunze nagukunda urudasaza nagutuza mu budasaza maze ukumva urudasanzwe dore disi naje ngusangagira usabe nyogosenge asengera imisango tujye gusura ba basaza arimo sekuru asana umusaza gusaba mbere ubasumba umususuruko usumba udusanga mu bisigo ngo usingiza wongeye singusiga guma ndikumva mfite intego kukugira wanjye iteka nkagutuza mu bitayi nkakurinda abadutanye nkagutaka gutyo uteye nkagutuza mu gituza ugasura ufite ituze nkunda mwiza ndeba ubwiza ndeba ingendo ugenda ntinde ngeri isabe ndeba abandi ntakigenda nagukunze kuva kera ngwino kirezi kera ngwino nk'iki kizo nkunde nk'iki cyane nkange bibi cyaha iwacu hazi icyaka byange ncibwa ikirumbura ikiza cyose cibwa iwacu nakubeshye urimo uravuga igisigo umukobwa nkabona ntibimukozeho cyane ahubwo ikaba ari njye utwarwa ahubwo birumvikana ko reka tubaze iyo mukobwa uriyumva ute ku bijyanye n'imitoma wumvise Ravi aguteye akira mikoro maze rero reka mbabwire ikinyarwanda kiraryoha uzi ko aka kanya ushaka kwemera urukundo utanabitekerejeho kubera injyana wumvise uburyo amagambo asobekeranye uburyo icyanga afite ni muri make aka kanya uhise umwemera oya mwihorere aza ataha iwacu ankunde muhicunga amena abacunde urumva n'ibyo ngibyo ntacyo nakwima ngo ufite ntacyo wamwima umufite kandi unagifite mu by'ukuri maze akaza iwacu akabyara agacutsa ntabwo gacika n'ibyo hari ikindi se bana yanjye reka nkubwire wenda sinzi n'abari gukurikira bazareba ibi bintu bazatanga komenti bakurikije uko babyumva ariko ntekereza ko kanishyire mu mwanya w'abandi bakobwa ntabwo waba ufite umuntu ugutomora gutya ngo umwange uzi ko mu buzima busanzwe wajya uhora ushishe ufite akanyamuneza bitewe n'iki n'amagambo uri kuvuga nicyo ngaho seka maze wongere useke urumva no guseka nkumva nagabi urumva nkabya gusa ibintu mu by'ukuri oya si nkabya ndashaka ngo ukabe ubu mugabe undinde amaganya cyo nkundira ngo usabe unkunde mbivuge ukwanga muvume buke twabayemo ab'umugabekazi namubwiye icyo nkundira ngo usabe reka nkwibutse gato avuze ngo ntabwo nkabya ndashaka ngo ukabe uba umugabe undinde amaganya none se araba umugabe cyangwa araba umugabekazi araba umugabekazi ariko araba n'umugabe kuko ndamugabira ibyanjye byose urumva nimugabira ibyanjye arahita aba umugabe ahubwo hari akandi kantu numvise ngo nawe agabira abandi ubwo ayo ni amabanga y'urugo sibyo wowe ubyihorere kuko jado reka ndababwira wowe urumva nzamugabira yego nzamugabira abo azadukomokaho azagira gute azabagabira yego none Ravi ibi bintu biraryoshye cyane mu by'ukuri gusiga ni ibintu umuntu yiga cyangwa ni impano iba ikurimo ubikomora hehe buriya kwiga ni iki kwiga no kwigana ndakeka utabanje kureba abakubanjirije ngo ubigane biba bigoranye ariko hano ushaka kuvumbura ariko hari fondasiyo biba byaturutseho mu muryango wawe hari umuntu ukora bino bintu by'ibisigo cyangwa se ninde role model wawe mu by'ukuri
mu bisigo yego mu bisigo Roromodo wanjye nakubwira Nyirarumaga ndetse n'abandi Nyirarumaga yego ndetse n'abandi cyangwa Nirumaga Nyirarumaga ni babiri Nyirarumaga yego ndetse n'abandi yego ariko bivuze ko mu muryango ntawe mu muryango ibisiga ukirika turebye mu bisekuru bya kera ntabwo baburamo yego muri make wenda nayo mateka ushobora kuba warayumviseho yego mu bisekuru bya kera ba sogokuruza n'abandi hari abari bameze batyo hari abari bameze gutya ariko ntabwo byemera neza cyane bitewe n'amakuru umuntu agenda afata hari igihe umuntu aba yifitemo iyo mpano ariko akaba atarabonye umwanya wo kuyigaragaza yego Ravi njyewe mfite ikibazo cy'amatsiko yego nshobora kuba ndi kukibaza nkanjye nka Jao cyangwa se nka Jado artist ariko wenda nkaba hari n'abandi ngiye kubariza yego aka kanya wiga ibijyanye n'iki iyo si cyo kibazo ko numva kiri kungora byaterwa n'ibyo ushaka kumbwira ko ibintu umuntu yiga ni byinshi urabona mu mashuri twiga za MCB yego za RKK za mege na hege na za PCB ibintu za literature ibintu nk'ibyo ngibyo ndimo no kwiga ni combination wowe wiga uyu munsi ndimo no kwiga nahisemo agasomo k'Imana yego LFK yego kari agasomo naje gusanga ariko kantu konyine umuntu yakiga wazajya mwije kwata diplome yawe uri hehe ukerekana diplome ibintu by'ibyaha nabyo kubazwa abantu bagize amahirwe ko kwiga kari agasomo kuko bitwara utudiplome twonyine mu ijoro harya LFK harimo literature Kinyarwanda Giswahili n'Igifaransa LFK harimo literature Kinyarwanda Igifaransa n'Igiswahili urumva wavuga indimi zingana gutya Imana ikazakubaza ibihe bindi nta kabisa nta kindi kuko iby'ingenzi warabikoze ukiri mu isi ibi bintu se buriya kuvuga igisigo bisaba kuba urabanza ukabyandika cyangwa se wowe inspiration nyine iraza ukamanuka uratumva buriya ikinyejana tugezemo ni ukwandika sinzi ko wakora ikintu utanditse cyangwa uvuga ikintu utanditse urabanza wowe ikintu cya mbere ni emoso bitewe n'ikintu kikurimo ukacyandikaho wamara kucyandikaho ejo ukazakivuga yego iki gisigo cyawe uvuze ubonye umukobwa yego cyitwa ngo iki wakise ngo iki iki gisigo yego iki ngiki maze kuvuga nakise mukobwa gihumbi mukobwa gihumbi yego uzi ko ukivuze umukobwa nkabona neza agiye kurira ndetse reka nakwibira n'ibanga ni kirekire cyane gifite iminota igera nko muri 5 nimbona babikunze banabisharinze cyane yego nyine nzaza noneho twicare hano nyivuge cyose bacyumve nanabicisha amatsiko Jado bitewe n'ibintu hambwiye ukora nyine narabikunze ndavuga ni kino gisigo nzagisohora ari uko nabanje kukuvaho ubu tuvuga nsinda nagishyira hanze n'uwagishaka ntabwo yakibona yabanze batwereka ko babyishimiye mbone kukibaha ubundi tubahereze umwimerere umuntu wagikunze ashaka kumenya uko bigenda bikurikirana uko kimeze ashaka kumenya andi magambo ari inyuma ashaka kumenya ibyo nzamubwira ubutaha yego nabitwereke muri comment inshuti bakunzi ba Jao TV show rero murabyumva neza ko ni abahanzi bahuye njyewe nk'ibisanzwe narabibabwiye kandi mujya munabibona
rimwe na rimwe njya mbereka ibyo dukora, turashushanya, turadoda, ibyo byose ni ubuhanzi. Rero kuri iyi channel tukajya tunyuzaho n'ibindi biganiro, tugira siroga ivuga iti urukundo ruganza iteka mu bantu. Ibyo byose tubikora kubera ko habaho urukundo, ko nta rukundo ruhari nta na kimwe wakora ngo cyishimirwe cyangwa se gitere imbere. Murumva rero Ravi wacu ni umuhanzi, ariko ashobora no kwamamara kundenza kubera ko twebwe dushushanya inshuro nyinshi bitaje ngo uvuge ibintu ukora cyangwa se ngo bigaragaze. Hari igihe utaba hiti cyangwa se ibintu byawe bitamenyekana, ariko abantu bakoresha umunwa ijwi ryabo rigera kure cyane byihuse. Ravi, mbere y'uko abakunzi ba Jao TV batubwira emotions zabo cyangwa se amarangamutima yabo kuri wowe, ndagira ngo nkubwire ko nakwishimiye cyangwa se nagukunze cyangwa se nanakunze ibyo ukora n'uburyo ugaragara n'uburyo ubivugamo. Eko nanjye nabakunze. Ubwo n'abandi nabo bazatubwira uko biyumva muri comment. Inshuti bakunze aho hasi muri comment ni umwanya wabashyiriweho, mushaka kutubwira muti ibi bintu twabikunze cyangwa se mwongere mwibi cyangwa se mugabanye mwibi, kuko ibyo duproducinga hano kuri Jao TV ntabwo ari twe tuba tugamije kwishimisha, ahubwo no kugira ngo dufatanye namwe duhereze societe ibintu byiza kandi byubaka. Ravi, uyu munsi nk'iyo ujya ugerageza guhura n'igitsina gore, abantu batandukanye, abamama, abakobwa, uramutse uhuye n'umukobwa akagutomora birenze uko we wari bubikore, wifata gute? Cyangwa ntibirakubaho? Ibi ntabwo birambaho. Ubwo uzagerageza andike muri comment. Ubundi kandi azagerageza aze muhure. Azagerageza aze muhure. Ase duhure. Yego. Tubiganireho. Buriya ukurusha ubutware muratabarana. Niba ndenzeho uzayamanika. Uzayamanika. Yego. Akwitwarira. Anyitwarirana. Biragoranye. Sinabimwize. Ntabwo bimwizeye. Ariko ako kantu nawe ndumva ari sawa. Ubu hagize nk'uza n'ubundi ufite ku nganzo, ubizi iyo nza kuba nanjye hari ukuntu ntyayemo, ahubwo wowe wari busigarurira. Nta kantu na kamwe uri bumubwire kugira ngo yumve ko atavunikiye ubusa, yumve ko ibyo yakoze byinjiye. Yewe rero ndacyari umukobwa wa kera. Wa kera? Wa kera niwe wahabwaga imitoma. Reka nkorohereza. Ibindi byose bisigaye ni ibanga ry'akazi. Ni ibanga ry'akazi. Wowe urashaka byose bivugirwe hano. Unuze ubwo. Hari akantu namubonyeho, marashaka igisubizo kurusha wowe. Kandi icyo nabonye cyo yemeye kurindira igisubizo cyiza. Ubundi ko ari njye uri kwaka urukundo, nshaka igisubizo cyo gukoresha iki. Ubwo nshuti bakunze bajyaho rero murumva ko ubwo ni bya bindi ngo agapfundikiye gatera amatsiko. Reka dutegereze turebe. Ariko kandi banavuze ko Ravi yavuze ko uwiyaminiya wumva yahangana nawe. Ntago ari uguhangana. No kugira gute? Azaza tuganire no kuganira. Mukemezanya ariko. Oya ntago ari ukwemezanya. Haba harimo umwe uri buze kubyoroshya, kuko abakobwa baroroha ntabwo bahangana. Kandi ubwo ukenewe ni umukobwa, si umugabo cyangwa umwana w'umuhungu. Birumvikana. Kandi Ravi, ni iki wabwira abakunzi ba Jao TV cyangwa se n'isi yose muri rusange, cyane cyane abumva ururimi dukoresha rw'ikinyarwanda, ku bijyanye n'inganzo yanyu? Buriya hari ukuntu ibintu byanyu bikundwa ariko si benshi babishobora. Ese umuntu yabyiga biba bimeze biti? Ni iki wababwira?
kwiga yego wabyiga ariko buriya wiga ikintu kiturimo umuntu akabishobora gutoza umuntu aramutse yumva muri we buri ikintu cya mbere ni ubushake iyo wagize ubushake ibindi byose birashoboka niwumva ubikunda ukumva bikurimo uzabikore bizakunda ikintu cya mbere ni ukumenya amakuru bimera gute bikorwa gute icyo kintu cya mbere cy'ibanze naho ibintu byo kuvuga ngo ni ukubyiga ushaka kubyiga utanabishaka kandi urumva ikintu udashaka muri we ntabwo wagikora ngo bizakunde ariko ntabwo ari uko ndi bubyumve kuko umuntu yiga ibintu ashaka niyo mpamvu habaho MCD hakabaho RKK hakabaho PCB hakabaho n'izindi yego impamvu habaho ibyo bintu kimwe gihari umuntu yiga ibyo yiyumvamo kurusha ibindi ariko nanone hakaza no kuba ubikunda kuko hari ukuba wiyumvamo shimi cyane ariko utayikunda rede ntabwo wayiga rero impamvu y'ubwo se umuntu yabyiga ariko nanone reka kwirwa wegora ibi ngibi ni impano wakiga PCB wabikora ndetse n'andi mashami aterekeranye nabyo ahopfa kumva ko ubishoboye ukanabigerageza muri ikintu cya mbere ni ukugerageza kuko nutagerageza ikintu ntabwo uzamenya ko kikurimo nk'ubu nanjye ntabwo nari mbizi ko ibi bintu bindimo ni umuntu wabimbwiye gutyo bwa mbere ukora igisigo bwa mbere byaje biti twari twicaye mu ishuri hano haza umukobwa arambwira ati hari umuntu wambabaje ni umukobwa nagize ngo nawe bavuga umuhungu nari nsanzwe nandika ariko ibintu bitarimo ibisigo ibintu bitarimo imivugo nandika ibindi ndangije hano se bashaka dukora iki byibura nshaka akantu namwandikira nimara kukamwandikira ku buryo nyine ndamwisha nyine bikamukoraho uwo mukobwa yego arangije none ko numva bitoroshye ati se ntibashobora kwandika umuvugo hari umukobwa ntabwo nta kibazo nawe kwandikira mbere y'uko wandika ari uwo mukobwa nawe ninde wa approachinze undi nyine ubundi urebye niwe wanjyeho cyane niwe wagushatse yego aha reka kubabona ngira gutekereza ndagufata werigeze kukubaza nti umukunzi utangira kwiza hirya reka kubihuza ngira gutekereza nk'umukobwa asanzwe amuziho inganzo noneho akaba yari afite undi muhungu w'inshuti ku ruhande baza kubabazanya aravuga ati ariko burya wankorera akantu ko guhereza uriya nubwo buryo agiye mbyumvisemo si byo ra ahubwo arabisobanuye neza yego navuga nuko nanabwiye ibintu by'ibisigo imivugo ntabwo mbyandika sinzi niba nanabishobora gusa ndavuga ndi kuba byandikwa mu mikarago ni icya mbere biba bifite injyana ni icya kabiri ntabwo byananira ndangije ndamubwira nta kibazo nzabikwandikira ambwira situwasiyo y'uburyo imezemo ndayumva nanjye ntangira nk'umuntu usanzwe wandika ukaba ushaka kwandika filime ukaba ushaka kwandika indirimbo uravuga ati gutya nyine ubyishyiramo ukumva ko ari wowe biri kuzaho ndangije mbyishyiraho ndabyandika ndakimushyira arakireba ndamusomera uburyo nabyanditse uko umukono twe twakoresheje ikaramu umukono uba ugoranye arandukura hano buri kanya akageza kundeba ngo harya ngo hano ngo wasomye gute nkabisubiramo buri uko aza kunda ngenda ndamusubiramo abarambwira ati impano ntabwo ari yanjye ni umufite impano mu bintu by'ibisigo wabikomeje nawe kugira inama yo kubikomeza yego ndangije ndabikomeza nawe nako nabona ese mbikomeza njye nabyo nakomeje kubiteraho sese ariko nanjye natekereza amagambo nari nanditse muri icyo gisigo oya ntabwo yaryoshye ahubwo yagiye ankora ku mutima yego wenda reka ntanagikoze kiri no kuri YouTube reka nyibikubwiraho gake duheho akantu twumve dufatemo agace gatoya yego rukundo nakunze ukanguka ndyarya dore nagutera agatebe hanze y'umutima cyo ngaho ngwino wicare ngo ucire muri twa dukuru burya kera sinone niryaho ndeba sinumva umunsi ugashira nanze ko utagenda hakuna harya ngo nzagukumbura mbona nazagukumbura nawe se abandi bumva barakundana byarimba bagatandukana hari ubwo batekereza kuri bya bindi bacimeka bakira inzira yo gusubirana mubaze
nzakumbure kage gato twamaranye kuje amajoro y'agahinda cyangwa ukeneye twa dukoro twa buri mugoroba twaguteraga uruge bwa urebye ni gutyo karacitsemo gakeya. Yego na cyane ko wenda utanakoze wenda repetition ngo ukiyibutse. Ntabwo nagiteguye ariko kwa nkizo ndakizi cyose. Nta na gahunda mfite yo kukirangiza. Ariko biranaryoshye biraryoshye pe. Umuntu bakaguhereza ako kantu. Ati nagutereye agatebe hanze y'umutima. Ubwo abantu bakundana ahubwo intebe iri mu mutima ikagumamo noneho yese yisora yitera hanze y'umutima. None nazi icyo wakwiganya. Ndabana ngaho no wicare ngo ucire muri twa dukuru burya kera sinone nyiryeho ndeba sinumva umunsi ugashira nanze ko ngo utagenda. Icyo nzi cyo muramutse mwarashwanya ari wowe biturutseho umuntu akagukubita imitoma nk'iyo ngiyo igusenya gutyo. Namubwiye byinshi ariko ntago byari kuri njyewe navugaga kuri uwo nguwo. Tubivugaho kitari gitoya ndakeka twaramaze nk'ukwezi kose turi kubigana n'uwo mukobwa. Ageze hano ati ntabwo ari ibyanjye n'ibyawe, ati ndi kumva bishobora no kuba byanagukundira gerageza ugikore. Ni gutyo nagifashe njyana muri studio baragikora. Bamaze kugikora nanjye ntekereje nirebye ndavuga ni katari njyewe njyenyine byabayeho, nako katari wenyine nanjye ushaka kuba byarambayeho ibi bintu. Ntinya ku cya proding cyangwa ahubwo aya narabanse uko hano twagiye duhura none njye navuze njye navugaga sinitaga kare arongo yego wabyegereje umutima cyane. Nda situation zakubayeho zabaye ku bandi ugenda uzi nyine ukagenda hose ugira gute ugana. Ndavuga ni ikintu ni bya prodinga ariko nana bya prodinze biterwa n'ikibazo gakeya ariko ntabwo nza kuza kukubwira impamvu byateje ikibazo. Ahantu kandi aho zingiye nta nubwo binakomeye. Ubu ushaka kumenya amakuru yanjye, ushaka kumenya amakuru yo mu banjye, ushaka kumenya buri situation yose. Nashaka reka tugakatinga. None kiriya gisigo cya mbere wavuze wakise umukobwa gihumbi. Ni umukobwa gihumbi ni umukobwa jana? Umukobwa gihumbi urumvishana koko. Ako kandi ko kerekeranye n'umuntu wateranye n'undi ndobo mu mvugo z'ubu. Ako icyo cyo mwakise gute? Rukundo by Ravi. Nakise Rukundo kuko nacyo urumva kigendeye ku rukundo, emotion zirimo n'iz'urukundo. Nakise Rukundo by Ravi. Ubwo nibikunda urabere ku buryo Ravi baryandikamo. Yego ahubwo wabibabwira mu nyuguti kuko ariko no kuri ubibandike n'ibyo byiza. No kuri title y'iyi video ndaza kubyandikaho barabibona. Babibone badutere ngo bakoreshe ya ibindi bizagenda byikora. Ibisigo ni byinshi, ibiganiro ni byinshi. Yego Rukundo by Ravi. Ntacyo mvuze. Ni umukobwa washwanye n'umusore aza kugushaka mu mwandikire. Murangire mukita Rukundo by Ravi. Ntacyo ase ndi kumva ahantu uri kugera nyuma no kuvanga urashaka kwinjira mu bintu byanjye byose wakomeshe ibyo nakubwiye ntagire icyo cyakirenza. Noneho batubwiye ko mbere y'uko uwo mukobwa aza kugushaka ntabwo wari usanzwe wandika bino bintu ariko hari ibindi ngo wandikaga bitari ibisigo. Ni nk'ibiki? Erega buriya mpamvu ndi kukubaza bino byose ntawamenya abazareba kino kiganiro. Hari ushobora kuvuga ati nabuze umuntu unyandikira wenda indirimbo, filimi cyangwa se ibisigo, ibisingizo se n'iki. Wari usanzwe wandika ibindi biki? Urebye nari ndi muri komedi cyane. Azivanga na filimi gakeya. Ni ibyo ngibyo nandikaga. Kandi ibyo bintu
biri most of popular hano hanze. Yego. Byanze bikunze ntabwo iyo nganzo yagupfira ubusa. Nanone ikintu nsigaye nikundira cyane ni ibisigo. Ibindi amose binzanyemo Rwanda twanashwana sinagusa. Sure. Kumbwira filimi. Ahubwo filimi komedi ntibazagushake. Wandeba. Yego. Ariko ntabwo byaba ari cyane nk'umuntu ushaka ibisigo. Kuko ibisigo niwe ushyirwa imbere cyane. Indirimbo se zo ntujya ugerageza? Yego cyane, amatrapu n'amahip hop. Yego. Kwandika. Yego. Nta mirongo se wowe oyerekera aho ngaho. Wowe gusa ugahereza wowe nakubwiye ibintu ndimo ubu ngubu. Yego. Byo kunzana mu bindi ntabwo mbishaka. Ariko se buriya no ku mirongo mani buriya ntabwo wakwiburira ndabizi. Wadusogongeza gato wenda ntujye deep cyane. Yego. Ariko nibura uheho akantu. Umunsi naje nateguye ibisigo nabibahaye. Indirimbo aho utaha tuzagutumire kuri hip hop. Uragira ngo mu mite nguhe indirimbo mukanya tubate bayintwara. Wowe nubona nayikoze nzabigukorera. Yego nta kibazo. Yego. Nta kibazo man nibyo uri kuduha biraryoshye. Biraryoshye rwose. Nshuti bakunzi bajyaho rero turaza kubahereza na nimero ya Ravi kuri screen murayibona. Hanyuma ukeneye ko amwandikira igisigo, komedi, filimi akaba yamukoringa. Mutibagiwe ko na hano kuri Jyaho TV dushushanya imfashanyigisho z'abanyeshuri mu bigo by'amashuri, twambika abanyeshuri ariko n'abantu basanzwe turabadodera, gusa twibanda cyane kuri school uniforms. Natwe ufite ibyo biraka yaduhamagara, turaza kubasigira nimero zacu kuri screen zanyu. Hanyuma Ravi, muri iyi minsi rero nabonye abantu bakoresha umunwa cyane, bafite audience iri hejuru. Kandi uko ugira audience ni nako n'amafaranga aza. Buriya amafaranga kuri social media abantu barayakorera, ariko mbere na mbere ubanza kurema audience. Uko audience yawe ikunda ibintu byawe cyane ni nako n'amafaranga aza. Ni iyihe nama wagira abantu bifitemo inganzo, reka tuvuge inganzo, ariko bakaba bitinya, mbega batarabona uburyo bajya ahagaragara, wabagira iyihe nama? Icyo kibazo mbajije kiragoranye kugisubiza kuko bino bintu niba navuga bya entertainment, kubyinjiramo biragoye. Ariko buri ikintu cya mbere gishoboka ni ukubanza ukerekana icyo ushoboye, ibindi bikaza nyuma. Kuko urumva nyine ntabwo nabwira umuntu ngo ujya muri studio ujye gukora nona, niba nta mafaranga cyose mba byakunda, isabe igishoro. Ikindi cya mbere. Ikindi cya kabiri, sinakubwira ngo uhita winjira mu bintu byo gukora ngo ibiki n'ibiki ngo utangira guhembwa cyangwa utangira kubona amafaranga. Simbizi nabibaho, urumva bisa advertisement kugira ngo agire ikintu ugira gute bumenyekana. Nabivuzeho ko bisaba kubanza kubaka audience. Kandi audience uyubaka n'ubundi hari aho ugaragariza ibintu byawe. Ntabwo uzamenya ko abantu bakunda ibintu byawe cyangwa babyanga nta hantu urabigaragaza. Ariko wowe nyine hera ku kantu gatoya. Niba ufata telefone yawe uzi ko ifotora neza, shyira ku masitati yawe ibyo bintu ugira gute ukora, abantu bazagira gute, bazabikunda. Cyangwa batanabikunda nabwo uzabubona feedback. Hari n'igihe uzatubona support aho ngaho. Kongera ari ikintu dukunda kuvuga tukagica ku ruhande, ariko reka mbivugisha ukuri. Guhora duca ibintu ku ruhande ntabwo aba ari byiza. Ukavuga ngo ufite impano ngo urete uzamuka, biba bigoranye cyane kugira ngo izamenyekane. Nawe urabizi biba bigoranye. Biba bigoye ko nk'iyo umuntu afunguye aka YouTube channel kamara imyaka 2-3 agakoresha yihiringa, ariko ukabona ntaho karagera,
biba bigoye akazababwira ikintu sibyo ntabwo tuza kuza kuvuga amazina hari abantu tuzi ko neza bakora ibyo bintu bisa n'ibyabo ariko uzamwandikire SMS byibura kuri WhatsApp ubone yagusubije kandi we yaragize aho agera umugabo arigira ko yakwibura agapfa ari igihe umuntu agenda avuga ngo Ravi ngo yavuze ngo ibiki n'ibiki ngo kandi ngo hari abagenda gutya hari abazamuka tubabona oya uzamwandikira aka SMS konyine ubwira nti mfite itara mukora ibintu bimwe uzareba nta kindi kintu ndengejeho ako kantu umunsi kamaze kuva muri entertainment nakeka entertainment izatera imbere bafite impano bazagaragara ari benshi ndetse n'u Rwanda ruzajyaho mpuzamahanga tukiri aho ngaho ubona biriya bintu ubundi biterwa n'iki ni uko abirabura tudakundana ni uko buriya umuntu ashobora gusanga ari no mu kazi kenshi akaba adafite n'umwanya wo kwandika wenda ikintu twabwiye ni ukujya bajya kunoza ku ma WhatsApp yo bakareba ababanditse mubwira ngo umuntu yakwihoreye kandi tutari kumwe afite telefone cyangwa afite ikintu akoresha muri iryo tumanaho ushobora gusanga hari impamvu z'akazi kenshi baba bafite akababwira nyine kinabasaba nuko bafite n'akazi kenshi ako kazi katarangira se umuntu asubize call cyangwa SMS ariko reka ibyo tunabirengeho n'ubundi si byo byatuzinduye gusa arabo wandikira nyine ukabona ibintu bimeze neza yego orede ntabwo abantu bose ba reactinga kimwe ku bintu runaka ntawamenya kandi abantu twese siko turi beza sinako kandi turi babi ntabwo mpamvu ubona ntabwo ari mwiza ubona twese turi beza ahubwo biterwa n'impamvu mu mico no mu myifatire niho navuze mu mico no mu myifatire Ravi nkurikije ikibazo nari nkubajije se basi wowe bino bintu ubihuza gute n'amasomo ese ubona amasomo atakwafekitinga impano yawe ntibashe kuzamuka cyane ibintu kubihuza n'amasomo hega buriya amasomo ntabwo ari ikintu gikanganye ku buryo utakivanga na sara yawe cyari impano cyane ikindi kintu ushaka none se ko umuntu afata ibintu by'amasomo akabivanga no gukina umupira akabigira n'ibiki wowe cyangwa wa mwanya ubonye wo kuruhuka ugerageza ibyo ngibyo ukora akaba bigira gute ugira ikiruhuko cyawe mu gihe uri bize ukaba uri bize ariko mu kuruhuka ukaruhukira muri bya bintu ukunda akaba ari cyo kintu uruhukiramo nanjye nk'iyo ndi kumva ntuje cyagiye uvuga ngo umuntu aratekanye muri we mfite agakaramu afite telefone irimo niyandikira ibisigo kandi nkumva ni ibintu biryoheye nicyo kiruhuko cya mbere nkunda yego Ravi karame inganzo iza gute ufata ikaramu mane sinzi ko iki kibazo ndi bukibazo nta gihe wafata ikaramu ugatangira kwandika mu by'ukuri ukabura ibyo wandika cyangwa bigenda biti ubundi ujya kwandika hari impamvu yaguteye kwandika icyo ni icya mbere yego hari ibyo uba uri kubona hari ibyo uba uri kumva nyine ituruka ahantu henshi hagiye hatandukanye nicyo kintu nakubwira yego ushobora se kubona ikumva nk'ibintu undi muntu yaproducinze wowe ukaba wahinduramo utundi tuntu cyangwa ibintu bisaba kuba ari ibyawe bwite ari umwimerere wawe from A to Z kumva itangiye guhindura ibintu by'abantu bisa naho bihinduka akantu gatoya kandi ubwo urumva nta gashya uzanyemo kandi ikintu cya mbere ugomba gukora niba uri gukora ikintu gerageza byibura ushyiramo agashya umwihariko wawe yego abantu bandika story bandika ibyababayeho babonye ku bandi n'ibindi nyine bigiye bitandukanye ushobora no kuganira ku bandi wowe ikintu cya mbere niba ushaka wumva ufite impano kunda icyo kintu ufitemo impano yawe kigira ibintu byawe yego ibi bintu rero inshuti bakunzi ba Jyaho TV show ndagira ngo ntimwite ku kantu twavuze ngo
umuntu uramuhamagara ukamubwira uti mfite Imana akakurya sini, mwebwe turabaha nimero ya Ravi. Umuntu wumva yifitemo inganzo akumva ko Ravi yamubera role model, ni karibu turabaha nimero ze, ariko ntimuzamuhamagare mumubwira ibindi bintu biterekeranye n'inganzo ye cyangwa se bidafite aho bihuriye n'impano yo kwandika ibisigo cyangwa se kwandika filime, komedi n'ibindi. Ravi, gira inama utanga rero dusoza kino kiganiro, cyane cyane ku bantu b'urubyiruko bifitemo impano ariko bakaba bitinya. Nuko ndi bubivuge. Inama natanga ku muntu witinya kandi afitemo impano, yego, nahere ku bantu baziranye b'inshuti, nta kumufata ari umwe n'inshuti yawe, ukayimwereka, ejo ukabateranya nawe bakaba batatu, ukayibereka, urumva urimo kugenda ugira gute umenyera, ejo ugashaka abandi 10, unakereya ya audience twaze tuvuga, oya ari ngoma audience kugira ngo ubashe kwimenyereza nyine za audience kuri kwitinya. Ejo ushaka 10, uvuze ngo nugira mu bantu 10 uzabageze mu bantu benshi, none uzabatangiye gutinyuka iki abantu, tangiye no gutinyuka impano yawe, yego, bizagufasha. Yego, ariko gato tutarava hano, hari icyo twita ibisigo, ibisingizo, imivugo, ikindi ni ikira, wenda ibyo ngibyo bigiye bitandukanye gute? Urabizi, wagenda uduha details kuri buri kantu? Ndabica mu ncamake. Yego, buriya ibisigo nibyo bahimbiraga abami, yego, noneho ariko nyine urumva byose biri mu ngeri z'ubuvanganzo. Imivugo nayo yari ibihangano nyabusizi, bikaba byandikwaga mu buryo bw'imikarago, bikaba bifite n'injyana, imivugo, yego, ndetse n'ikeshamvugo. Ni ibintu byinshi, ubwo wazabikenera nazabimubwira aciye mu gikari. Yego. Hanyuma ibisingizo nabyo ni muri ubwo buryo biteyemo, uretse ko byo umuntu abikoresha ari gusingiza umuntu cyangwa ikindi kintu uri gutaka cyangwa umuntu. Ibintu uri umuhanga muri byo pe. Bawe uko wamugana ibintu by'indimi kabisa n'ubuvanganzo. Biragoye ko ubundi nshobora kuba ndi no kukubaza ibibazo wenda biri cheap pari raporo yuko we n'ibyo ngibyo birakomeye biciriritse kurenza uko wowe ahubwo wabibaza undi muntu uri ku rwego rwawe. N'ibyo birakomeye, kandi kwiga ni ibihoraho. Ravi, reka ngushimire rero kubwo kuba witabiriye ubutumire bwacu kuri izi ndorerwamo za Jyawo TV show. Ndagushimiye cyane. Navuga nti ibiganiro byacu nakagaruka. Yego, nanjye ndabashimiye, murakoze kandi mugire ibihe byiza. Abakunzi bacu nabifuriza guhora bategereje ibyo tubagezaho. Inshuti bakunzi ba Jyawo TV show, rero murumva ko ibi bintu, iki kiganiro cyari cyiza cyane, ariko nababwira ngo ibyiza biri imbere. Ravi nabonye atari umuntu woroshye, ntabwo ari umuntu wo hafi kabisa. Murumva yagiye aduha akapera ku bintu bye, ariko arababwira ati ibyiza biri imbere kandi byinshi. Mwandike rero muri komenti mutubwire niba mwabikunze cyangwa se niba mwifuza ko hari ibindi yabereka, ubundi dukomeze kwimanukira. Reka nshimire abo dusanganwe kuri izi ndorerwamo za Jyawo TV, abaje nonaha nabo ndabashimiye cyane. Muri inshuti z'akadasohoka, nimwe mbaraga zituma tubasha gukora umunsi ku wundi. Niba uyu munsi twakoze ikiganiro tukacyaprodinga, iyo tutabonye komenti zanyu cyangwa se ngo tubone muri gusubscribinga channel yacu, murumva ni ibintu bishobora kuduca intege. Ariko impamvu mubona duhoraho tukaba ikiganiro uyu munsi, ejo tukaba ikindi, n'ejo bundi, ni ukubera mwebwe. Mukomeze rero mudutere inkunga, mudutere support,
ewana ubundi ibyiza biri imbere. Nje narijyaho Jado Artist Official, nkaba narindi kumwe na Nyiravi, akaba yatomaguye umukobwa witwa hasi warurije yabuze gato. Turabakunda rero, ibintu byacu nakagaruka. Ciao ciao, hasta la vista. Ciao Jado Artist Official ku isonga.